Tubonye iby'ibanze bigaragaza ko ubonye 0.32. Ni ibintu mwakire gute? Buriya ndi kimwe n'abandi banyarwanda bose, dutegereje kumenya ibivuye mu matora byuzuye bisesuye. Ibi baratubwira ko ari agateganyo. Mu by'ukuri ntabwo jyewe nagira icyo mbivugaho, kuko icyo abanyarwanda bashaka, abasesenguzi nimwe muzadufasha kukivuga. Ni ukuvuga ko icyo nifuzaga ni uko abanyarwanda bagira uruhare mu gushyiraho ubuyobozi bwabo, ibijyanye n'umubare w'amajwi ndetse n'umubare w'abazaga muri kampeni zanjye ntabwo mbitindaho. Icy'ingenzi ni uko twebwe turi abanyarwanda bashoboye gutanga uruhare mu buyobozi, nkaba kuba yenda amajwi yagabanuka ugereranije nayo nagize nko mu kwiyamamaza kw'imyaka 7 ishize, abanyarwanda bagira umutima hamwe, ntabwo bigaragaza ko ubushobozi bwanjye bwagabanutse. Icyiza nifuza ni uko ahubwo abanyarwanda bareba icyerekezo cya demokarasi aho kiganisha, hanyuma baba ari byo bemeje tukabigendamo gutyo. Urugendo rwawe muri politiki rurakomeza, kuko mu bihe bishize bavugaga ko muri 2017 aribwo wari ukinjira muri politiki, ubu ngubu umaze imyaka hafi 7. Urugendo rwawe muri politiki urarusobanura gute nyuma yo kubona aya majwi? Ni nk'uko nabisobanura, ngira ngo abanyarwanda bashyire umutima hamwe, turashoboye. Abanyarwanda turashoboye, igihe bizaba ngombwa bategereje gushyiraho ubuyobozi bushyashya, umuyobozi usimbura uriho, ntibazirirwe bagira impungenge. Twarabyerekanye bihagije, nibarebera mu manota bashobora kugira ngo nta wundi munyarwanda ushoboye uhari. Icyo nifuza ni uko igihe cyose bazansaba, baba abazaba bandushije amajwi, baba n'abaturage ubwabo bazaba bahisemo mu bundi buryo, jyewe nzaharanira igihe cyose kwerekana icyo nshoboye mu gukorera igihugu cyacu. Urugendo rwawe muri politiki rurakomeje? Ntabwo narureka, kuko politiki nanifuza ko igira isura nziza. Politiki, bimwe mu byanzanye muri politiki ni ukugira ngo umurimo wa politiki uveho igisebo wahoranye wagize mu Rwanda, aho umuntu atagomba kugira inabi, ahubwo igihe wifuriza ineza abaturage ugomba guhorana n'umutima mwiza. Niyo mpamvu amanota ngize nubwo ari make, nta kintu bimpinduyeho ku rukundo mfitiye igihugu cyanjye. Niki wabwira abagutoye n'abatagutoye? Abantoye n'abatantoye, icyo nzirikana ni uko twese turi abanyarwanda. Ibyo bakoze byose bari bafite impamvu. Tuzaguma twubaka igihugu hamwe, kuko hari icyo abanyarwanda bashaka kugeraho, icyo cyo kiriho kiragenda kigaragara. Namwe abanyamakuru nabashimira, kandi ndashimira cyane n'abambaye hafi mu kwiyamamaza.